Mu myaka ishize habayeho umwana w'umuhungu na mama we. Mama we yari afite ijisho rimwe, ukaba wari umuryango utari wifashije, gusa yari umubyeyi wifuza ko umwana we yaziga akagira ejo hazaza heza. Rimwe na rimwe uyu mubyeyi ntabwo yaryaga kugira ngo atazabura amafaranga yo kujyana umwana we ku ishuri. Bari bishimye, baseka, ubona bakundanye. Igihe cyarageze umwana arakura, agera igihe cyo kujya ku ishuri. Byatinze mu we yamujyanye ku ishuri, akajya amujyana buri munsi mu gitondo, nimugoroba akajya kumufata. Umunsi umwe abana bo ku ishuri biganaga n'uyu mwana baramuserereje cyane, bamubwiraga nabi ngo afite mama we mubi, ngo afite ikijisho, ngo ntareba neza, ngo ntago asa n'abandi bantu, ngo asa n'igisimba n'ibindi. Umwana n'umujinya yatashye yababaye, yarakaye, umujinya awutura mama we, ariko uri muzima, ndakwanga, uri umusazi, uri ikibi, ntuzongere no kujyana nanjye ku ishuri. Mama n'amarira mu maso aramubaza, mwana wanjye habaye iki? Umuhungu mu kumusubiza, ariko ubundi wazapfuye ukansiga ukampa amahoro koko. Mama aratuza, biramubabaza ariko arihangana. Kuva uwo munsi umwana akajya yijyana ku ishuri wenyine, yiga cyane ashyizeho umwete kugira ngo azatsinde asige mama we ko yatumaga abandi bamuseka. Yarangije amashuri, kubw'amahirwe nyuma y'iminsi abona akazi muri Malawi, arubaka, arahirwa, arabyara, agira umuryango mwiza. Mama we nawe yasigaye wenyine mu bukene nk'ibisanzwe, ariko akumva mu mutima yishimye kubera ko umuhungu we yabashije gukomeza amashuri ndetse bikamuhira. Umwe mu baturanyi yamuzaniye amakuru, amubwira ko umuhungu we yashatse umugore afite n'abana beza muri Malawi. Umubyeyi agerageza kwegeranya udufaranga duke yari afite ngo ajye gusura umuhungu we abone n'abuzukuru be. Akigerayo, mbere y'uko yinjira akiri ku irembo, amarira yuzuye mu maso, yumvaga akumbuye umuhungu we cyane, yumva ari bumuhobere, ibyishimo ari byose. Nuko arinjira, akigera ku muryango, abana b'umuhungu we bavuza induru, batangira kumuseka, babwirana ukuntu ari mubi, ukuntu asa n'igisimba, baseka bamucunaguza. N'umuhungu we nawe mu gusohoka mu cyumba akibibona, ni gute waza ukankangira abana ba mukecuru mubi we utabona? Mbabarira umvire hano cyangwa se mpamagara abayobozi. Umukecuru yasabye imbabazi arataha n'agahinda kenshi, ariko arabyakira. Imyaka iricuma, uyu mugabo wahiriwe n'ibintu abona urugendo rw'akazi rumujyana mu gace yavukagamo. Nuko mu kugira amatsiko nk'abandi bantu bose, yifuza kujya kureba uko aho avuka hameze. Abaturanyi bakimubona bamuhaye amakuru mabi ko mama we yitabye Imana. Aho kubabara byaramushimishije, arishima cyane ngo si we warose uwo mukecuru umusuzuguza amuva mu maso. Nuko umwe mu baturanyi bamuha urupapuro mama we yasize amwandikiye mbere y'uko yitaba Imana, rugira ruti: muhungu wanjye nkunda, ndagutekereza buri munsi kandi urabizi ndagukunda. Umbabarire kuba naraje iwawe nkagukangira abana, Nari nishimye cyane rwose, numvishe ngo ugiye kuza inaha mu kazi, ariko wihangane, ntibyari bikinkundiye kuva mu gitanda ngo nze nkwakire. Mbabarire, mu buzima bwanjye bwose nakubereye umutwaro, ariko byose nabikoreye wowe. Urabona muhungu mwiza, uri umwana wagize agisida ubura ijisho ryawe. Nk'umubyeyi nabonye ko abantu bazajya baguseka nukura, nuko nditanga, bakuramo iryanjye barariguha. Ntabwo mbyicuza kuko nabikoze mbikunze, kandi na n'ubu umuhungu wanjye nishimiye ko wabaye umugabo, ukabyara ugaheka. Ndagukunda none n'iteka ryose, kibondo cyanjye. Uyu mugabo yarangije gusoma urupapuro, amarira ari menshi, ariko igihe cyari cyarenze, ntacyo yari kubikoraho. Ese turacyari kumwe? Ese uri kunyumva? Nyabuneka ntuzamere nk'uyu mwana. Mu byo uzakora byose, aho uzagera hose, ntuzibagirwe agaciro k'umubyeyi wawe. Rimwe na rimwe tubacira urubanza uko bameze, uko bitwara, uko badufata, ariko mu by'ukuri hari byinshi baciyemo turi abana tutazi. Akenshi na kenshi unasanga ari twebwe intandaro y'ibyo banyuramo umunsi ku munsi. Mureke dukunde ababyeyi bacu uko bameze, kuko hari benshi bifuza kubagira batabafite. Ikindi, ihangane ujye wubaha umuntu uko ameze, uko ari, kuko nta muntu mubi, nta muntu ukanga abandi. Buri muntu wese ni umuntu ku giti cye. Iyo sura yakangirika, uwo mubiri warwara, icyo wita ubwiza njyewe nyita ubwirasi, kuko nemera ko buri muntu ari mwiza ku giti cye mu buryo bwe, kandi bitewe n'umureba ndetse n'uburyo amureba, nta kabuza ubwiza buragaragara. Twirinde kubabaza abandi, twirinde gusuzugura abandi. Fata mugenzi wawe nk'uko wakwifuza ko nawe bagufata. Urakoze kureba iyi videwo. Nitwa King Vicky. Gira amahoro kandi uhorane imigisha.